yitwa Teta Diana. Munyemerere turamuhereze ikaze muri Teta na Piyacu y'uyu munsi. Teta, ngwino. Ikaze kabisa. Yes, yes. Dore wari waradusize. Rwanda turi amahoro tumeze neza. Yes. Ndahari cyane ndahabaye. Wese. Nawe umeze neza? Neza cyane. Urakomeye? Ndakomeye. Reka tubanze tuzamuke muri Vero. Twaje twumve ibintu wavugaga hano ngo abahungu bakunda iki, abakobwa bakunda iki, ariko Fidelo yavuze ngo ngo abakobwa ngo nibo badukunda cyane. Kandi wewe wakunza gahungu? Gafite? Imitoma. DJ, give us some volume. Give us some volume. There is a vibe on the DJ. Tanga tanga. Oya, ni wangu wa kumi vijawe. Bitangaza kandi urandangaza nanitwa Teta Diana. Ibindi arabibwirira, ibindi arabibwirira, atangira umuziki kera cyane rwose. Atangira aririmba, kugeza n'ubu aracyaririmba. Atangiye muri gakondo, akajya avangamo na twa Vero, akajya avangamo na twa ibijiga. Byose. Byose. Reka utangire ku buzima bwa Teta Diana. Yes. Atarinjira mu muziki. Teta Diana yumvaga azaba muntu ki, yumvaga azakora iki. Tubwire ku buzima bwawe bwa mbere ya muzika. Mbere ya muzika nari umunyeshuri nk'abandi bana bose bari muri iyo myaka. Ariko nkakunda umuziki, nkakunda kwandika. Hanyuma ibyo numvaga naba cyo ndamutse ntabwo nigeze ntekereza ko naba umunyamuziki. Numvaga nzaba nk'umuganga, nkunda ubuganga, nkunda abantu bafasha abandi. So hanyuma rero nza kwisanga mu muziki birampira, uyu munsi ndacyawukora. Watangiye umuziki ryari? Natangiye umuziki n'urugendo rurerure. 2012 nitabiriye Tusker Project Fame. Ndagaruka mu Rwanda abantu ntabaye wa mbere nk'uko nabitekerezaga, nawe ko ubu nihe business umuntu yakora, ni gucuruza injugu cyangwa amatunda. Hanyuma ya abantu barambwira ati ariko komeza wicika intege, so ndongera njya muri studio noneho officially muri 2013, ari nabwo naje kwifatanya n'itsinda gakondo. Ariko ku ruhande nkaba mfite kariyeri yanjye nakoraga, harimo gukorana n'abandi bahanzi nko muri zafatafata n'izindi zagiye zinkingurira imiryango. Yego. Yeah. Muri 2013 ngabwo? 2013 nibwo navuga ko officially byari bitangiye. 2013. Yeah. Wakoze se wumva uzakora umuziki cyangwa wumvaga hari ikindi kintu wakora? Ashkwida, numvaga nkunze ubuganga, nkumva ko naba nk'umuganga. Umuganga. Biza kurangira bitaguhiriye nyine. Usanga mu muziki. Yeah. Indirimbo yawe ya mbere urayibuka? Indirimbo yanjye ya mbere niyitwa Dance Tonight. Ikaba yarakozwe n'umushinga w'Abadage wari waje inaha ushyigikira amatalo mu bigo by'amashuri bya secondaire. Aha tukaba twarakoze competition icyo gihe, mbasha kuba uwa kabiri muri batatu bahembwaga gukorerwa indirimbo. So njya muri hano aho bitaga One Way, niba uhazi, niba uri uwa kera muri industry uraza kubyina. One Way Record. Yes, One Way Record. Umugabo witwa Sebs. Turamusuje Sebs. Hanyuma ankorera indirimbo Dance Tonight, haca JP arayumva ati ewe uyu mwana arakora. Nawe anjyana mu yindi studio ye, nawe ankorera yitwa Badman's Love, icyo gihe nakoraga dancehall. Noneho ntangira gukorana n'abandi, ngira nkorana na Austin yitwa
ndagukunda nzapfa ejo bigenda bihana bihana twatinde mu gake oya katuririmbiro gatoyi kumbe ni weho kubi duririmbiremo tuzima ibyuma dije zima ibyuma uratera ariko eh nani ngaho twagiye ndagukunda nzapfa ejo ndagukunda nzapfa ejo n'ubunyanze na pesho Nubunyanze na fejo ndagukunda nza fejo ndagukunda nza fejo Nubunyanze na fejo gutes gutes na fejo nene na ubyibaza gut iyo ndimo niyo muri mwaka ego kosti nadufasha ari si ndirimbo harimo akantu vanga ngo Ndagukunda umutima ukadunda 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 ukamanuka mu birenge ndagukunda men Austin gwe mugaga akusente wayumvishe akwe kusente atwe kusente Austin nawe numuringe wakera urabuze ngakuzemo yezemo umva afite ubunararibonye Afite ubunararibonye Austin. Turamuramutse. Austin, izi kera mani zagiye. Ukunda umuntu ukaba wapfejo kandi ukiriho. Ariko uribaza. Bagira gakera ahubwo muta. Yitwa ngo turi umuyaga. Nawe uri umuyaga. Umva. Ni urugendo rwari rurerure ariko iyo tutagira ba Austin urabona hari amatalents menshi yagiye afasha. Nange. For sure. Yeah. Austin mu rwango ubwo wari ufite imyaka ingahe wabonaga we afite ingahe. Nabonaga ari mukuru ko nabaga mvuye ku ishuri nari nyine umunyeshuri ino ndivu nta muntu wari uzi ko ndirimbamo by the way naririmbaga iwacu bitaremerwa ari ibintu bumva rwose banza wiga icyo gihe narigaga imibare na fiziki na shimi hanyuma rero nkabikora nkwepye nko kwa gatatu ntabwo twigaga après-midi nkaba ndagiye muri studio Rick akamwambwira ngo ngaho none ngo shyiramo ako kantu nkuko bimeze nabonaga ari abantu bakuru cyane ariko icyo gihe ubu ndabona tungana bariyuburura babaye bato cyane ubu turangana uyu buretsi Austin ujya kumureba icyo gihe wabonaga angana nk'uko angana nyine ubona ikintu cyahindutse ahubwo Austin aduha ibanga ry'ibiribwa yakira mu mubiri we natwe dukomeze tube bato ubu se muhuye mwari mwahura kuva wagera i Kigali ntabwo turahura amaze iminsi itanu rega sindatinda maze igihe gito cyane ndacyifuza kubabona bose abo bantu bose namwe ngize amahirwe ndababonye nk'abantu twagendanye igihe kirekire nk'aba ngaba hirya nka fide aracyabaho kure cyane nanjye ni ukuri mba mbakumbuye cyane urabibona nyine ntabwo mvuga ntego kuko mwese ndabazi turaziranye kabisa nta bintu bya nta mbese turahura nkumva nyine ndi mu rugo ko twarabangiye kinini cyane hanyuma hatubwire umwaka wagezemo wenda bimaze kwemerwa mu rugo bamaze kukwemerera noneho waririmba hari umwaka wageze utangiye gusohora ibihangano bitandukanye hari n'iyo umwaka wageze noneho kumva bitangiye gufata navuga Teta Diana nawe yakora indirimbo igafata igihugu cyose tubwire uwo mwaka navuga ko ari wenda 2013 yenda ku gusoza nifatanyije na Zizou Al Pacino baramuzi muri industry ni umuntu nawe ufitemo role nini ubunararibonye kabisa nawe aza kunyegera nk'umuntu ambwa ati ngo inushyiremo chorus igende irya na gutya dukora na video ariko usuko banza ari nayo video ya mbere nari ngiyemo urugaragayemo yes niyo video ya mbere fata nari ngiyemo mbona abantu ngiye habaho feedback nziza cyane ndavuga bya bintu banza bikora ariko icyo gihe nari ntaramenya ko umuziki ukorwa ukinjiza amafaranga nta kintu na kimwe nari nzi so ariko nkaba mu itsinda gakondo nkeka ko ari ryo njye mu by'ukuri ryanshipinze cyane hejuru y'ibyo bintu byose nabaga ndimo nirukankamo igihe kiragera rero nyuma yo maze kubona kurya ku mbuto z'ubwamamare nyuma yafatafata bati bigiga n'abandi batoya ni iki bamwe baratangira avuga ati umukobwa ni muntu ki ese ni wa hehe ijwi ryo riratangira rigera mu turere dutandukanye tugize u Rwanda ubwamamare wabwakiriye gute neza cyane by'umwihariko twitabira gumaguma ya 2014 tujya mu ntara mbona abantu they turn up you know the turn up for sure turn up it was a real turn up ibihumbi n'ibihumbagiza
tukajya imbere tukaririmba mbona nyine sene nyine nayo ndayimenyera nabonaga ari ibintu nyine it was overwhelming ariko nyine ngenda mbicamo mbyakira mbikunda ya waba wibuka neza abahanzi mwari muri kumwe muri iyo guma guma 2014 platini ubwo ni Dream Boys yes ndabona ndiba nahera ku bari bafite urusaku rwinshi Christopher amaji oya harabanza amaji amaji hari ba amaji platini donc Dream Boys harimo Young Grace harimo Jules Sentore harimo kutwari benshi mbere Bruce Melody I think Christopher arahari Christopher yes of course Christopher arahari so Austin we nitwa icyo gihe Austin ntabwo arari mu Austin ntabwo yari byanyibutsa twari abantu byari byemewe Austin ntabwo yari yemerewe kuba ntabwo yari yujuje imyaka se ntabwo yari Austin aza kumpana nimva Austin turagukunda turagukunda turagwitayeho ariko ni ukuvuga ngo twari benshi ariko ubwo abo nibutse hafi bo ba Young Grace n'abandi nuko aribo twabaga turi hamwe cyane niyo no muri bus twicaranye ariko barahari active icyo gihe ndibuka ko twari twakoze fatafata ba active ziko bari no muri fatafata muri clip urabona ngo fatafata irimo ibironda ngo abantu bose bajye so twese twarimo ntabwo nabibagirwa kubera bus twagendagamo yari moto igihe se Senderi yari ahari ego Kristo ahubwo ni gute nibagirwa Senderi Senderi yari hiti yaratwirukansaga twese kuri stage ya Senderi ibyago ni ukumuririmba inyuma ukaza umukurikiye we yabaga yambaye amahembe yagitwaje ibitoki ibintu ngo ingagi ngo sinzi ngo Made in Rwanda Senderi yarayitangiye kera cyane yambaye inuza y'amagare Made in Rwanda Senderi yari umunyadushya akagira costume gewe ahubwo twadusigaje kujya tumukopera ukamenya icyo azambara ngo umutange ariko ya barahari bagiye bankorera cyane mu rugendo rwanjye Senderi turakuramukiye ku ibihangano ko ntaki ari he Senderi ujya gusenga ufite itwe convention ufite jaruzi ntakuriya batayibite Senderi niwe muntu w'umunyadushya hano yari umuntu mwiza cyane muri show tutamufite sinzi ko I don't know. He was really awesome. Wagiye izina ku kigo ni Kigali byaragiyeho. Ni ndu. Ni sende. Mayweather wagiye se ririho. Ni ibyo nayo. Mayweather ni iryo. Ego se. Sende. Sende araze kumfasha ni tugira igihe cyo kwibaruka abana azadufasha kubita amazina kuko ni we yafite. Ajya dutiza. Ariko nukuri reka nkubwira abo bantu bose ndabatekereza niyo ndiriya nkumva nibutse ibyo bihe iyo bus twagendagamo duhagurutse hano mu mujyi hano aho icyo gihe iriya ibitegura harya EAP aho yabaga ku cyicaro tukicara tukikwiza intebe tukaganira ibise uruparu z'ibiparu ibiparu guserereranya byose byari byemewe ya umuntu utazi guse Jay Polly ari nawe watsinze ni gute twari ko Jay Polly Jay Polly Jay Polly ndi mwibagiwe Jay Polly icyo gihe yari umusaza yari umusaza se tu nta kindi nari mvuze ngo sakabaka yari kabaka kabaka yari kabaka icyo gihe yaranayitwaye tujye tubibuka ariko abo bantu bari bakora ibintu bya danje yarayitwaye ese wabaye wakangaye aratwiruka umwanya wanjye ntuzwe ariko tuvuga ariko rwa rugendo rwiza Jay Polly akadusetsa nawe abo ba Maji bari abantu b'igiparu ukabuzi ko ibyago uri bugira ari uko ari bukwatake nyine akagusereza so byasabaga nawe kuba uri intore cyane nyine nawe ukamusereza oya ntubigifura kuko bashobora gucisha no mu idirishya uruzanye ibintu byo kurakara hanyuma ujya muri Tusker twibutse niyo ndirimbo bagusabye kuririmba muri Tusker harya naririmbye duva naririmbye indirimbo ya Bob Marley nkunda Bob cyane urayibuka biransaba gutekereza abana nyina barasta banza ari nyina barasta nyina imwe bita nyina barasta waba uyibuka
ndi bubyibuke banza ari Bob Marley niba atari Bob Marley ni nka Lauryn Hill wenda Killing Me Softly cyangwa ikintu indimbo nkizo ni bo bantu nakubiza kurangira kubiswa birangira nkubiswa ariko ntabwo nakubiswe mu kicho cy'ambere ko namaze mu hafu kwezi wakubiswe imbere yawe ninde niba umwibuka eh ntabwo namwibuka nabantu baga bavuye mu bindi bihugu eh cyo giye twari tunari kumwe na Nina Nina Fatuma yes. Fatuma Nina rwose turi kumwe afite ijwi ryiza cyane rwose twari kumwe ndabyibuka none se yaje mbere yawe cyangwa waje mbere ye amva byo ntitubitangaza nabwiye ko rwa rugendo rurerure ariko bose n'abantu twabanye kandi dukomeje kubana ari Nina ari nawe ninde waje mbere ese komeza ikiraho ikibazo gikurikira dukomeze next Nina yagumyemo icyo gihe banza nari nakoze choice y'indirimbo wenda itsinzi nkeka ko no itakomeye ariko wenda hari ukuntu umuntu akora choice indirimbo nziza metrize aka agacamo judge Ian niwe nawe yarahari yarahari ariko nta comment mbi yampaye ariko urumva nyine baba bagomba kugira kwirukana abantu like bagomba gukuramo abantu byanze bikunze uko byagenda kose hari harimo n'umukobwa wo mu rundi kazi twari benshi bamwe tuba turi in touch ariko gake hashize igihe kinini hanyuma nyuma yo kuva muri Tasca urakomeza ukora umuziki umuntu ushobora kuvuga ati uyu muntu niwe muntu ntashobora kwibagirwa wanyinjije mu gakino ka showbiz udashaka kwibagirwa wenda ni benshi batandukanye ariko hari uvuga uti uyu ngunge sinshaka kumwibagirwa bitewe n'uburyo wanyinjije niwe wa my platform yo kwinjira muri entertainment yo mu Rwanda shaka ko ntangiza beef je nta muntu tugirana beef muri no industry wese wari wanyumva muri beef nimwe bose abaraperi abaki bose turakorana umva Austin yaragufashije yes Zizu yaragufashije yaramfashije producer wenda Lick Lick yaramfashije ari mu bambere Sebs yaramfashije ngo abantu batamuzi ariko JP yaramfashije ndabakubwira ni benshi cyane ariko we hari uvuga uti uyu nguyu yagize uruhare runini kuri platform yanjye hari n'ahantu byageze ngiye nshaka kubivamo aranwara nyicaza ahantu wenda niba ari tedemiri niba ari he tunywa gacyayi arambwira ati wibivamo hari umuntu uvuga uti yungu ngomba kumuzirikana igihe cyose uko byamera kose ntabwo bikuraho ko zizo yagufashije ni wowe kose yagufashije ni bikuraho ariko hari uvuga uti ewan uyu nguyu no ndagusubiza teta kina kata jewe kata zanje zangejeje aho ndi kabisa ntabwo ndi bubiguce ku ruhande abo bose turakorana baramfashije ndabizirikana ariko kugira ngo mbwe ngo umuntu umwe uzi nabo bazije yabaga yambwiye ati ngwino dukora iyo ndirimbo cyangwa Austin ariko na nyuma kanyicaza kambwiye ati teta bigenze gutya niba biciyemo bigenze inama barazingiraga cyane ko nari naje ndi na mutoya rwose naje muri industry ndi mutoya abantu basa nkaho ngira ngo hari bangiriye impuwe cyangwa bambabariye yes none nange ngenda nkurangira nyine evolution no mu muziki njya none no mu bintu bya live ari nabyo bya bingize uwondiwe mu by'ukuri hanyuma noneho umuntu udashaka kwibagirwa wagannye ntagufashe oya nzabanya uwo ntiyabura umuntu wagannye ntamfashe umujyanye nk'akaririmba agahita agashyira karimo kuri sede agahita jugunya ureba cyangwa agakandagira urumva cyangwa agahita ati wewe ntushobora kuza mu kiganiro cyanjye uko byamera kose nzari umva aho ujya ngo uze mu kiganiro cyanjye nasezera nkataha nyine abantu nk'abo cyangwa se waba ugiye wenda nko kurikodinga producer akakwicaza nk'amasaha we umunsi wose ugataha utanarikodinze aho ukaba wenda warakabizi uvuga sawa tu ariko si bo twari kuba dupfikireka nkubwire gihe nta muntu n'umwe n'uyu twagiranye ikibazo cyo kuranze umuntu wanyambuye videwo ntabwo ndi buvuge kandi yayinyambuye mu bihe bikomeye tugitangira umuntu adafite n'isente amafaranga isente n'amafaranga nayahize icyo gihe nakoraga n'akandi kazi rwose katari umuziki muri kompanyi imwe mu zizwi hano za telecommunication nk'iyo uhakuya ndayakusanya niba byari 100,000 ingahe icyo gihe hari kera za kata zino za kata na canga ikarita zitaraza umuntu arandiganya ariko naramubabariye nta n'ubwo ndi bumuvuga ahangaha ariko aracyahari yes arahari ariko arakora ntabwo mbizi cyangwa byara reka ko bitamuhiriye ariko nta muntu tugirana ikibazo ntuzabaze n'abandi bahanzi rwose nta muntu urumva twagiranye bifu cyangwa ikibazo n'abanyamakuru none abanyamakuru bo ni abantu bamfashije cyane nta
rwose sinzi pe nagize umugisha ngiye mu kuvuga ngo nubwo wakinaga kata baragufashaga muri kata zawe baramfashaga ariko urumva gutigita nanjye nari nzi gutigita eh waruzi gutigita yes nari nzi kwiruka ku kintu niba nshaka ikintu ni mpaka nkigereho reka nkubwire wabaga muri geto uwo ni nge ndabaga muri geto ibyo se bise nk'uyu uri nyumva kubise uri cyo sakubarura sobanura icyo kibazo badukurikiye bakimva wabaga muri geto wabaga mu rugo nabaga mu muryango nabaga mu muryango ariko umva nari nageze ku rwego gutigita rega bisaba gutigita ni ikise ni ugushyira focus ku kintu yes ukamenya ngo umunyamakuru niba yakubwiye ngo interview ni ukagera ku gihe niba byibagiwe ati sari ko bira wamfashije yes ni gutigita nyine twarabikoze imyaka yari ibaye ingahe uri hanze imyaka yari ibaye igiye kugera kuri itatu ariko nari maze umwaka n'igice ntagera mu Rwanda so mperuka mu Rwanda ntamaze amezi atatu wiberaga mu muziki rero mu muziki nsohoye album iriho uwanjye iriho iwanyu iriho birangwa iriho ndaje iriho juru ryanjye iriho simi iriho ko ari nyinshi mbese ngaho tubwire no ku nkuru zaje zivuga yuko uri mu rukundo na Jules Sentore n'ibyo byose tubizire oya oya icyo kibazo neva mwongere murekere ntiyabaye musaza wawe habe n'umuturanyi mwiza ko umuturanyi mubarutwa n'ikigunda oya ariko mama Sentore ni umuntu tuvugana n'aho mba ndi umuntu ubu mbaza turacyabaho tumeze gute se imiziki se ni umuntu duhorana kabisa no mu bitekerezo ariko yarantengushye ku kibuga cy'indege nta mawuwa nabonye ngiyo nk'umuntu nta njugu nta bunyobwa buse you know ariko ntacyo ndakeka ko hari arapfukamye ari mu gihano hanyuma umuziki ukorera hari hakurya niba wari umaze igihe kingana n'umwaka utagaruka mu Rwanda wakurikiranaga umuziki nyarwanda umunsi ku wundi uba ukurikirana abahanzi bavuka uba ukurikirana abatwaye izo guma mu bice bitandukanye uba ukurikirana abitabiriye ibihembo bitandukanye kandi binakomeye ukurikirana gute ese ubundi umuntu amwe ngo ushyire ku kigereranyo runaka wawushyira ku kigereranyo kingana gute ku ijana umuziki nyarwanda biri kuzamuka byarazamutse kuko ubungubu abantu bamaze kutugirira icyizere urahura n'umuntu akakubwira atari ko wenda nshobora no kugushyiramo amafaranga numva abahanzi bafite ababafasha icyo gihe ngiye mbijyamo rwose ntabwo byari uko wafatwaga nk'umuntu nk'akazi nk'ikintu gikorwa n'imburamukuru cyangwa ingegera cyane ko reputation y'abahanzi y'icyo gihe tujye tubivuga ntabwo yari nziza so nawe ugiyemo ari umuziki umeze gutyo ukanuye nkujyamo ndarwana mpaka ngeza aho none abantu none bakwibonamo bakurespekta cyane n'ibitekerezo n'iki ntabwo umuntu agarukira kuri iyo vero yakoze na video wabonye umuntu n'undi ibitekerezo byanjye twicaye tukaganira ukamenya hari ubundi buryo mbonamo so njye nkeka ko icyo ari cyo kintu abantu bagiye baha value so muzi icyo umaze guhabwa agaciro urakura n'ikiraka bakakwishyura mbere nta wari uzi ko n'ibyo bibiri wabitahana so ya ni urugendo ariko tubona njye mbona rugenda rukura ngiye by'umwihariko ku giti cyanjye nanjye ndagerageza ibyo nshoboye ubu ngubu umuziki ndi kuwukorera hariya ntabwo nawe uhagaritse video nako nanasohoye kwanza video ya documentaire y'ukuntu nakoze iriya album yakozwe n'abantu barenga 14 bose b'inararibonye b'inzobere ngira ngo uhita ubibona iri kuri channel yanjye ya Teta Diana kuri YouTube uhita ubona ko ari projet iri serie ntabwo ari imikino nta mikino ni kata zirakomeje ku rwego mpuzamahanga hanyuma Teta nubwo wari uri hari hakurya umuziki wakuraga umuziki wo mu Rwanda wakuraga urabibona hari hakurya se ujya ugirayo ibitaramo bikaze ndabikora nkora ibitaramo hariya n'ejo bundi nari muri Amerika mu gitaramo nkongera ngaruka mu Bubiligi nkakora ibitaramo n'igitaramo nakoze cya nari natumiwemo na ni sosiyete ikora ibintu by'ama œuvre d'art les arts premiers africains mu mbabare nze kubishyira mu kinyarwanda ni ibi bintu arts ibi ni nk'ibibajisho cyangwa ama paintings ya kera bino bifite value nini usanga tableau ubugeni tableau iri nko ku $100,000 by'idolari tableau ntoya gutya itari na nini cyane so nari ndi muri iyo evenement natumiwemo n'abafaransa yitwaga
African Spirit. Cyangwa nagiye mbipostinga abantu bankurikira kuri Instagram mu by'ukuri bamenya amakuru yanjye. Ntabwo mpostinga buri kanya ariko ikiri ngombwa ndagipostinga. Ntabwo nzapostinga ngo nariye ibi n'ibi n'ibi cyangwa ngo ndi muri ibi. Oya. Postinga ibyo mbona bifite umumaro kandi birahari. Hanyuma abategura Kigali Jazz Junction iyo batagira uruhare rwo gukontakita Teta bamuhereze ku madorari amuhagurutse muri ni Sweden. Yes. Amuhagurutse Sweden bamuzane. Abanyarwanda bari kuzongera kubona Teta ryari? Bari kumbona vuba cyane nko muri za September gutyo muri Mutaramagashya ntarewe rurwema gicurasika Kanama Nzeri ukwakira Kanama rero Kanama cyangwa se ukwakira Kanama cyangwa ukwakira bari kumbona nje kubataramira wenda mu bijyanye no kulaunching album yanjye. Yes. Noneho rero bibaye ngombwa ko tukubona muri Werurwe bitarabaho cyane. Bitukoraho cyane. Nguyu mbese ndari ndaje Kigali Junction Jazz Junction mwishimire rwose bagize igitekerezo cy'umunsi mukuru mpuzamahanga w'umwari n'umutegarugori. Ubwo rero jyewe ndagenda nanjye mbyiyumvamo kuko urumva ndi umwari ejo bundi nzaba umutegarugori. Numva ari ibintu nibonamo. Urayizi indirimbo mperutse gusohora yitwa None n'ejo ivuga kuri Nyampinga, ivuga ku mukobwa, icy'umukobwa, icyo twita Nyampinga ubundi mu Kinyarwanda icyo ari cyo, uko mbyumva ndetse no mu mateka wenda nagiye nsoma mu mateka yo hambere, nabishyize rero mu ndirimbo ndabyandika mbiririmbaho. So ndavuga muri bankontakise, numva ni ibintu n'ubundi ndimo nibonamo cyane. So ndi hano rero kugira ngo dutarame bitarabaho. Bitarabaho, bitikoraho. Hanyuma hari ikindi kibazo nshaka kuza kubaza, ariko mbere yuko nyikubaza, ugiye kuturimbira muri Sindagira Cover. Kariya kantu, ewana, katuririmbire kuri kamera yawe, ntabwo ndi bukuvangire, turi ku wa gatanu, tariki 29, uzataramira Abanyarwanda, ariko karirimbo katuririmbireho rwose, ndakagusabye. Ufite gitari se? Oya, uririmbe ku ijwi ryawe. Gitari wagombaga kuyitwaza, turi live kuri Instagram. Okay, karimbo. Kariya karimbo karakoretse cyane. Abantu baragakunze cyane sinzi. Karimo utuntu. Ese ubaretse bakaza muri concert? Karimo amajyane, karimo super deep juice. Supu. Ibisukari. Urumva nyine. Nakunyuka tarakindi. Mugabo wanjye, mugabo nkunda. Garukira sinagusenze, disi nagusanze nisanga, kuva mu bwangavu no mu bukumi bwanjye. Noneho mbere y'ingeri y'urugo rwawe. Bindi bazaze kubishakisha. Urumva aho mbere y'ingeri y'urugo rwawe. Mbese aho maze ku nyuma yo gutigita tumaze kuba abantu tumaze kumera neza, karibu bazaze mu gitaramo rwose, byose biremewe njyewe nta kibazo. Akabazo k'amatsiko. Kubera iki umutegarugori adashobora kuba umwari, ariko kubera iki umwari ashobora kuba umutegarugori? Garuka cyane, garuka nanone. Kubera iki umutegarugori? Come again please. Yes. Twagiye. Yes, come on. Kubera iki umutegarugori karame adashobora kuba umwari kandi umwari we ashobora kuba umutegarugori? Ariko iri suzuma bumenyi ry'Ikinyarwanda. Iki Kinyarwanda ntabwo iki kibazo, reka nkubwire. Ese ubundi umwari umutegarugori aba umwari? Wabikuye he, wabisomye? Umwari se yaba umutegarugori? Ntabwo yaba umutegarugori, kuko buryo utega urugori kuko hari icyiciro wavuyemo cy'ubukobwa ukaba umugore. Kera umukobwa ariko birashoboka. Oya, ntiwatekirazira utega urugori ute se? Ntabwo bishoboka ko wava mu bwari ukaba uva mu bwari ukaba umutegarugori. Yes. Kuko hari uwabugukuyemo ugatega urwo rugori ukanorora ukabyara abana gusa. Nziza rero none. Yes. Mbonye kugira ngo wumve ikibazo neza. Yego. Umugore ashobora kuba umukobwa, ariko umukobwa yaba umugore, ni ukubera iki? Umugore ntashobora kuba umukobwa, ariko umukobwa yaba umugore. Nuko aba yarakowe byararangiye, rekeraho, kiroroshye. Hafi isigaho, kiroroshye. Ntiwumva? Umukobwa yarakowe. Ego ukobwa
umukobwa gukobwa nuvuga ngo yari umukobwa arakobwa aba umutegarugori uragira ngo usasubire mu kicaro cyo gukobwa kereka tijara wenyine niwe twe tijara ni turamuramutse tijara yarakowe nanone cyane turabyishimira cyane arakobwa so ariko tuvuze mu kinyarwanda ngusubije ariko tijara ni uwahatari nakubwa urumva ibintu ja ni Guinness de record ni gute batarabushyira muri Guinness de record wadaje respect tija ariko reka nkubwire umukobwa kuba umutegarugori ni kuvuga ngo umukobwa bituruka ku nshinga gukobwa none usagira ngo inkwano bazisubize kugira ngo yongere abe umukobwa kandi yari umutegarugori uracyumva icyo ngicyo ndacyumva kiroroshye se ntabwo byabaye ngo se ko bazisubiza ubwo se waba waburiye iki muri urwo rugo none se tujyara byagenze gute kari we rugero rubuze kujya numva ngo ubwo ni igitangaza cy'umukobwa ni igitangaza cy'umukobwa n'umubyeyi mbese baramukwa ahubwo ni igitangaza nuvuga ngo ni Guinness de record ni igitego mu bakobwa muri kubyumva kugira ngo batange inka bongere bazitange ni byiza cyane narabikurikiye nari hanze ndanamuhamaga ndamwanti ni ukuri uraturenze twese reka tubivemo twe tubivuyemo so ariko niba ari ukugusubiza ikibazo wambazaga umukobwa kuva mu bukobwa nuko baba bakoye nyine gukwa hanyuma akaba umutegarugori hanyuma ikintu gituma umugore atakongera ngo abe umukobwa ni iki ubwo ikintu gituma umugore atakongera kuba umukobwa ni uko nyine iyo ubaye ugizwe izo nshingano z'urugo ukanibaruka ukabyara uba nyine wavuye mu cyiciro kimwe wagiye mu kindi gusubira inyuma se abo bana nyine uko kuba abo bana bahageze mu buzima bwawe hari icyiciro biba byagushyizemo icyo rero nicyo twita ngira ngo hari umutegarugori n'umubyeyi uwo teta Diana tariki 29 azabataramira rwose za ndirimbo zose azabacangira ikarita niba azitwaza seti na bwana hakabamo wa mukino niba azitwaza bigarasha simbizi niba azitwaza za wayine na za watatu simbizi niba azabigenza gute kugira ngo mubone ko yafashe ingiga akayivaho agafata umutoya nawe akamuvaho muri fatafata niba zitwaza sindagira mu gasindagirana muri camp kigali hariya yesitwaza icyo ariko ahubwo si icyo ntazitwaza ni nzaza wese agateta agahoraho barakabona ntiyamagara ariko nta bantu batangiye kujya bashishura agateta narababonye nsigaye ngenda na lisite nzajya mbandika muze kwiyandikisha kuva kwa mbere kugera ku gatanu guhera isaha 5 z'amanywa kugera saa 10 turandika abingi ya dini turaba rekurutinga muvuge n'ababahaye icyo byangombwa by'ako kantu tujye kujya dusoresha agateta niko bimeze kwihangira imirimo yes ariko niba donc 29 z'ukwa gatatu ni Kigali Jazz Junction hariya kuri Serena aho bita Camp Kigali ndahabaye ni teta wa undi nyine abantu bakunze uwo bazi nubwo nsohoye album yanjye yitwa Iwanyu iriho indirimbo 12 nzabasogongezaho gato cyane hanyuma mbajyane muri za vero n'izo zindi zose mwagiye mukunda teta muzi nyine n'icyo kinyarwanda zimwe bumvaga bankundiragaho ari aba gakondo ari babandi nyine bo muri slang z'i Nyamirambo bose turi kumwe njyewe ndi afro fusion byose ndabihuza nkahuza generation zombi iyo abakuze n'abato karibu jyewe nzabaha ibyo mfite ntabwo ndi bubizeze ibyo ntafite kanisabire ka invitation jyewe ka invitation no mujamari yanzengereje reka mbikubwire turi live teta zaza ryari muri the turn up teta zaza ryari teta uzamuzana ryari bose ngenterura teta ngamuzana yazamwe nabo muri Kigali jyazo cyacu ariko kubera ukuntu nari mukumbuye byabaye ngombwa kunze nibyo no ntabwo uri muri shift yawe ntabwo yari shift yawe nabonye uburyo mwahoberanye Fidelo turaziranye cyane yego aba no muri industry turaziranye cyane ariko se ko yeze wamubwiye ko yeze Fidelo yareze wansaruye
Fideroze baramusarura cyangwa n'ugomba gusarura ahubwo ahantu heze ko yareze nawe none se ubwo ngubwo murashaka kugoreka amateka n'ikinyarwanda harya voka yeze igira gute ntiyigwisha buriya hanuka voka yeze yeze kabisa ivuze ako buramwe muzi ko voka yihanutse mu giti ibimeze nk'umusore wakuze akaba avuye iwabo akajya kwibana uwo ni Fideroze ibivuye kuri nyina mbese uko bimeze oya kirabaho gusoroma none se ndiyihanura ibya voka simbiza kurya avoka cyane ko tugiye kuyigira ikiganiro tugaruke mu byatuzanye harimo bagwaye angahe bamaye angahe menshi ahagije ahagije mbese mu ahagije ashobora gutumanza uragira ngo baze kungendaho ngewe uragira ngo abantu bapfezaho ntuye kandi bakomeye banyuze muri Kigali Jazz Junction nabakubwira aho nibuka witwa Sese Segini harimo witwa Mayonde kuva muri Kenya harimo witwa Felicia Rossi kuva muri Caribbean harimo witwa Sly uherutse kuva mu gihugu cy'u Faransa harimo Irwin Tale from Uganda harimo witwa Bebe Cool from Uganda harimo vugana bina hari kusa mu Rwanda harimo Masamba Intore harimo yes yes harimo Melody harimo Soshomula harimo exactly bose na Marte harimo Muyango wow harimo ariko mugira amahirwe abantu harimo witonze harimo umusaza uherutse kwitaba Imana witwa Oliver Mutukuzi harimo nagira ngo uduhereze tubwire abo bahanze bose batandukanye batamutse muri Kigali Jazz Junction yes ibyiringiro icyizere umwihariko ubudasa bwa Teta Diana azanye kuri ino Kigali Jazz Junction azahuramo n'umufaransa maestro Zuke maestro that nigga called Medi. Is it Medi? Yeah, Medi Custos. Yes. Ubudasa bwa Teta Diana ni ubuhe ese ni leta ntukana zerekana ugereje n'abandi bahanzi bagiye batambuka muri Kigali Jazz Junction ku buryo umuntu uri Nyagatare ashobora kuvuga ati ngomba kuva mu burasirazuba ngomba kuva iburengerazuba ngomba mu majyepfo mu majyaruguru nkaza kureba Teta Diana kubera umwihariko agiye kutwereka umwihariko nyine ni Teta sendajya kubisobanura icyo kintu urumva kujyana kure cyane reka se nuvuga ngo ari abo bahanzi bose bavuze babahanga cyane nkunda nemera nkunze ko rero banatumira ingeri zose abagakundo umugira amahirwe abantu mufite Muyango mufite Masamba mufite bariya abantu sinzi icyo nabona mbabwira ni biya ni ibitabo dukwiye kujya dusoma buri munsi tukamenya ibyo twabakuraho so kuba baca hariya muri kiriya kintu I'm truly honored kuba ngiye kuri iyo scene y'abantu nk'abo ngabo icyo ni icya mbere ndabyubashye cyane ndabikunze ndabyishimiye icyo rero navuga abantu ba nyine ndi teta simpinduka uko wambonye umwaka ushize ni nakuzambona ubu ariko rero n'ikiyongeraho ndakura mu muziki ni live ni Afrofusion nakubwiye ko ndirimba nyine umuta akisangamo n'umukuru akisangamo ndaririmba ubutumwa bwiza bwubaka ndaririmba urukundo ni teta nyine no kubasetsa no kugira gute ndi wa wundi nyine ntago ndi bujye kwikomparinga n'abantu kuko hari byinshi nange nkibigiraho nange wenda hari abanyigiraho so bazaze rero barebe ntago namenya ngo ahubwo Kigali Jazz Junction bya kuntumira niyo yamenya impamvu buri yantumiye nkeka ko hari ikizere gikomeye imbonamo ituma inzana hangaha yes ni teta Diana niba hari ikiri kibazo runaka twamukubariza uzaze tukimubarize Camp Kigali tariki 29 z'uku kwezi aganiriza mu buryo bwa muzika ananyuramo gutya mu bafana nyine akagoreza mikoro kabanza we yes akaza urimo kuzikiniramo hariya muri Camp Kigali urumva Camp Kigali 2:30 kwinjira ni 12:30 muze kabisa ndo igiciro urakizi cyangwa ni amaturo naga abantu batabishyura na amaturo no gutanga ituro rya cyacumi gufasha teta gufasha Kigali Jazz Junction sa amaturo buriya amaturo harya ni yandi batanga bazana akantu gaca gatambuka ega n'amaturo twayakira ariko kugira ngo winjire urishyira 10,000 hasanzwe urumva neza 20 VIP na VIP ni 30 so buze karibu hanyuma nako kantu kazatambuka kuba byifuza
Tugana ku musozo. Inka za teta zizaza ryari? Inka zanjye zanjye bwite mfite se cyangwa inkwano zanjye. Inka zanjye. Erekizo si ni zanjye. Ntizi wacu. Inkwano zihabwa iwacu ntabwo zihabwa teta. Tuzababwira. Ni vuba se. Ntabwo turabimenya. Urumva kugira ngo umuntu uzaba ufite inka mbese ku buryo dutera umujugujugu aho garukira akaba arizo nkwano. Uwo muntu ntaraboneka, naboneka tuzabasinyara. Azaba yise gashaka kuba na Marti. Ashobora no kuba kwa kabiri. Ariko urumva iwano ni umujugujugu. Musaza wanjye azazana umujugujugu ateraho aho garukiye izo nizo nkwano. Zaba magana ane nizo. Nizo. Tugana ku musozo ugiye kwibaza ikibazo. Unakisubize. Teta Diana agiye kwibaza ikibazo live kuri TV 10 anakisubize twagiye. Nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Nazanya ngo nibaze ikibazo, nibaze ikibazo. Nibaze wibajije nyine isubize. Harya nyirabugenge n'ubugenge bwayo sakwe ubanza usubize twumve. Ndumva harimo ibisubizo nka bitatu. Inkoko gucutsa nta mabere. Yes. Inzoka kugenda nta maguru. Inka kuba umukariga kamwe yera. Inka gucurika icebe ntimena amata si ibyo se wibajije se ariko ndagusubije kanagwe wibaze unisubize ariko uranyambaje inka gucurika icebe nti wanyambaje ariko gatoye none mbese haryoha ibisangiwe nawe urumva ko twagira ngo dusangire ibitekerezo usoreze mu ndirimbo yawe shyiramo kata twigendere eke DJ dushakire kata ubundi nge na teta dusezere gutya nyine hari nta butumwa se wagenera abanyarwanda badafite ubutumwa ndabakunda mwabantu mwe ndabakunda iyo ntashye mba ntashye iwacu iyo mbonanye namwe ari abadukurikiye ari mwebwe abanyamakuru ibintu byinshi ngewe nagiye ngeraho mbikesha abantu abantu nibo bagufasha bakakugeza aho ugera so I recognize everything ndabasaba rero gukurikira iyo album nasohoye iri kuri platforms nka iTunes Spotify Amazon nahindi imikorere ndakora ibintu ku rwego kuri Spotify ndimo ndabiganisha ahantu nyine mudufashe rwose tujye naho iriho na za shazamura yumvuga ugahita uyikapita so mudufashe tuve mu cyiciro twarimo tujye no mu kindi dutere imbere twitabira ama festival nicyo kintu nifuza promoting umuco nyarwanda nkuko wumva abantu nka bayisunduru basohoka bagasimbuka bakamenyekana ku isi hose nagize amahirwe yo kwitabira ibitaramo byinshi burayi ngenda ndeba ukuntu ibintu bikorwa nifuza ko turugeraho urwo rwego so kandi si njye genyine n'abahanzi babyifuza ni benshi mudufashe twese mbese globally nk'aba twese hamwe mbese nka industry nyarwanda tugire ku cyo kintu iyo rero iyi album ni ukuyigura iri kuri izo platforms Spotify iTunes Amazon izo zose bavugaga hanyuma hari na film documentaire iminota igera ku hafi kuri 9 iri kuri YouTube channel yanjye Teta Diana urayirebaho ukamenya nyine process yose yakozwe n'aba producteurs batatu harimo uwakoze wafasha amajwi harimo uwakoze mixage wo munyarwanda ni Didier Touch abantu baramuzi muri industry aba mu Bubiligi ni umuhanga cyane ni n'umucuranzi buriya mwiza cyane ugira ibitekerezo hanyuma mastering yakozwe n'umugabo witwa Peter wanakoze kuri Hassin Carré so urumva rero mushyigikire mwa bantu naje nje yajaje we were live on Instagram Radio TV 10 niba dukurikiraga ukoresha kana please niba uri kuri Star Times niba uri kuri Azam TV thank you for being with us today we'll have in Teta Diana in a studio in a place one love ubundi kata DJ kata dushyiramo kata tugende kata yizamure yizamure Teta dukate kata natwe tugende nuko kata tuzirangiza goodbye